uvuga mfite ukuntu mureba umuntu akagira ngo arabyishe. Imana ibahe umugisha, bishimiye kubana namwe abahageze namaze kwivuga n'uwundi ni mama Divine na Divine tuziranye kubanyibagiwe nitwa ababyeza wa Georgette nababwiye ngo ndi umukobwa. Teranira kuri bukane muri ADPR kandi ndi n'inkumi umusore uragiriye ariko aritambutse nta kibazo. Imana ibahe umugisha.